Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe bigas comedy TV na mungu abanyarwanda jeje kuzuma mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi cyane cyane abatuye muri leta zunze ubumwe za Amerika ndabasuhuza cyane nongera kubabwira ngo amahoro y'Imana ndetse n'imigisha bikomeze bibane namwe abantu benshi cyane rero bakomezaga kugenda bambaza ngo Jessica zo mpango ko maze iminsi tutubwira kubijyanye na sober living home ibindi bindi business imira korerwa muri leta zunze ubumwe za Amerika iyi business akaba ari business nziza imaze gutuma abantu benshi cyane bakira nongera gutanga shout out kuri umwe mu bakire cyane batuye muri leta zunze ubumwe za Amerika kandi babasore wo bita ntare muyumbu Jimmy uyu no mwe basore ameze cyane abameze neza cyane kucitwa ifaranga rwose ameze neza cyane ubaye uba muri Amerika ukaba utazi umuntu bita ntare Jimmy nuko utaramenye ibyo urimo oma mabwiza kuri ubaye utuye muri leta zunze ubumwe za Amerika ukaba utazi uyu mugabo murebanga ntare Jimmy no kuvuga ngo wowe ntago zibyo urimo ujyumbaza njyewe ni njyewe ubikubwira abandi bose bakubwira bagira ngo ndebe imecya bica ngo bafite ibiceri ngo bageze gute umuhungu bita ntare Jimmy Muyumbo ni umwe mu bamiliyoneri ni umwe mu bamiliyoneri Amerika ifite nushaka uzajya ugenda kuri Google kuri Google ugende n'ahandi hose urebe net wose y'uyu musore uzasanga rwose ahagaze neza cyane reka sibyo byari bimzanye so abantu benshi cyane bambazaga ngo se ngo business ya sober living home bimeze bite abandi barambwira ngo Jessica zo mpango ko twumvishe ngo hari ubundi buryo ngo umuntu ngashobora ngo kwikorera billing mu rugo bimeze bite sasa aho ngaho ni nkuru ishingi guys nkuko nabibabwiye reka nongere nsobanure bwa nyuma kugira ngo abantu bose baje kuba basobanukirwa icyo bita sober living home ariyo SBLH okay so hari SBLH ariyo sober living home hakaza niyo bita BHF niyo bita behavior BHF behavior health facility byo bintu biratandukanye ariko ndagira ngo mbibasobanure kugira ngo abantu barahangaha bajye bamenya gusobanukirwa ibintu bamenye ngo bikora bite bamenye ngo byose bitandukaniye hehe bihurira hehe kugira ngo bashe ko basobanukirwa so ibya sober living home ntabwo byibanda kuba hinde gusa abantu babyitiranya bakumva ko sober living home yibanda kuba hinde gusa no n'abantu bose babana n'ikibazo kibiyo bya bwenge okay baba bafite ikibazo kibiyo bya bwenge kesa swa alcohol kesa swa drug nyine zanzwe zibiyo bya bwenge nyine bindi biyo bya bwenge sinzi ibyo ari byo ariko gusa ikibiyo bya bwenge itari bamo ni cy'abagore abantu bafite ikibazo cyo kuba bayo bya bwenge n'abagore bo ntago tuzi aho babafashiriza abo ngo bazafashwa n'Imana cyangwa se bibiliya cyangwa gati gisimu so icyo nababwira cyo rero hari abantu batangiye gukonfunda ibintu batangiye gukonfusinga ibintu batangiye gutekereza ibintu kubera gukunda amafaranga cyane bagatangira gutekereza ibintu bitagakwiye gutekerezwa muri aya masaha so amafaranga ya sober living home ava muri leta ayo muri BHF nayo ava muri leta ariko rero bitandukanye ni hehe amafaranga yo muri sober living home abagomba gutangwa na clinic sinzi niba ndimo ndabisobanura neza ariko abantu bazi gusobanura ibi bintu baze kuza kwihangana nabo banyunganire ndagerageza kubisobanura uko mbizi nuko mbyumva ariko na uze kuza gukoresha ubwenge bwawe ugerageze gutanga igitekerezo aha ngaha muri comment so amafaranga rero ya BHF behavior health facility yo ushobora kuba yahabwa na clinic ushobora ntago mvuze ko wayahabwa na clinic ndavuga ngo ushobora cyangwa se ukaba wenyine ubwawe wagakwiye kuba wadiringa na asiranse ikayakwihera kugira ngo atagira umuntu uza kuvuga ngo Jessica izo mpango yavuze ibi ngibi bagatangira kubikora bakabura umuntu bahema bagatangira kumveba ngo natanze amakuru atari so aho ngaho rero niho bitandukane ibi bintu rero abantu benshi barimo barabihubukira abakora sober living bagahubuka
abakora BHF bagahubuka. So byose bikitwa ngo ni sober living, kandi umwe yagiye no kwaka icyangombwa bamuhereza icyangombwa cya behavior, undi yaka icyangombwa cya sober living ariko akaba arimo arakorera mu behavior. Abantu benshi barimo barabiconfusing bakabivangavanga bakagira gute. Niyo mpamvu nanjye nababwiye ati umuntu ushaka ko tumwereka uburyo bundi bwo kugira ngo wowe wenyine utarinze kujya kuri clinique ngo bakurushye bagire gute, twakwereka ubundi buryo bwo kugira ngo wowe wenyine ujye wibonera amafaranga avuye kuri assurance cyangwa se kuri access direct utarinze kujya kuri za clinique. Ibyo ngibyo ariko bikaba bidatanga amafaranga menshi cyane nk'ayatangwa muri sober living home. Ako kantu nako ngira ngo karumvikanye, sishaka kujya muri detail nyinshi n'ibiki byose. Ubwo ngubwo babishaka baraza kuza kumpamagara mbakonsulite, yego consultant yanjye ntago ari ubuntu umwongere mubyibuka icyo kintu mubyibuka. Ariko rero inama njyewe nkunze gutanga ni iyi guys, abantu mushaka gukora ibijyanye na sober living home, abantu mushaka gukora ibijyanye na BHF, mwigerageze mubikore mu buryo bwemewe n'amategeko, mu buryo uciye mu nzira nziza bitari ibyo ngibyo bazabafunga mwese nta numwe basize. Ibi bintu nkunda kubabwira, hari igihe rimwe muzavuga ngo Jesu izo mipango yarabitubwiraga tukabifata nk'umusazi. Nkunda kubahereza urugero rw'umugabo bita Noa. Noa yakomeje gusakuza yuko hari igihe kizagera imvura ikagwa kugeza ubwo abantu bose n'amatungo yabo n'ibintu byabo bose bazarohama bagapfa. Abantu bakajya bareba Noa bakavuga ati ako Noa ubona utari umusazi. Hari n'abandi bantu bavuga ngo Jesu izo mipango buri aba yanasaze cyangwa se n'abashobora kuwakoresha ibiyobyabwenge bikaze cyane, bakumva ko nyine nta kizaba. Ariko uzabyumva neza ari uko batangiye kugukanda. So ubwo rero wa mugabo niwe nongiye kugaruka, bamwita Ntare Muyumbu Jimmy, atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahantu bita muri Arizona. Uyu musore akaba ari umwe mu basore bagifite imyaka mike cyane ariko bafite amafaranga mwoka byane. Uyu musore afite ikintu bita amafaranga amwe biteye ubwoba, ariko ibaza umuntu nshobora gufata video y'iminota 10 nkaza kuza kwibuka yuko ari umwe mu bantu b'abanyamafaranga, nkaza kuza guhita mushyiramo. So uwitwa Ntare Muyumbu Jimmy yararebye aravuga ati aba banyafurika nindamuka mbafungiye ko n'umwe mu bantu bafite kliniki ikomeye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, afite kliniki ikomeye cyane. So arareba aravuga ati bano banyafurika aho kugira ngo rwose bazabafungira umugati bongere basubire gutwara za Uber, abandi basubire mu matraka, abandi basubire kujya guheha ibigoryi, abandi basubire kujya gukora aho batema ibiti, abandi basubire kujya gukora mu misarane, mu majaride, mu mawoya house, reka mbacire inkoni zamu. Ngerageze ibishoboka byose, ibintu byose mbyishyireho mbafashe kugira ngo babe barimo barashaka ibyangombwa, ariko bagira gute banabona ifaranga. Ikibabaza cyane kandi gikomeza kumbabaza cyane guys, ndabibabwiye uyu musore w'abandi wabashije kwishyiraho imirimo yabo basenze b'Abanyafurika bose nibo bantu bakomeza kugenda hirya no hino bakamuvuga avuga. Ariko Abanyafurika mupfana iki no kuba mwapfobya umuntu? Ubu ndabizi n'abantu barimo baramuvuga cyane Jesu izo bipanga buriya bakiguriye akantu niyo mpamvu kiza kikamugaje ineza kikamurata kikamusiga amavuta kikagira ngo no. Njye nkunda umugabo ntacyo mpaye, nkanga imbwa nta kintu ntwaye. Sense persistence sanke. Umuntu bita Jimmy yamaze kurenga level y'ubukene. Igicyo ni ikintu mugomba kumenya mukagenda mukizi mukabaho muzi neza ko umuntu bita Ntare Muyumbu Jimmy atakiri kuri level yo gukena. Oya nibibaho. Oya nibibaho. N'umwe mu basore yewe nzi bashobora kugenda nk'ahantu hari nk'amazu nk'atanu agahita avuga ati aya mazu ndagira ngo yose nyagure kiri ndamare. Noneho mushaka abantu b'abasore b'abanyarwanda baze bakore batangire bashaka amafaranga uko ni kakora, akaza akabona nk'ahantu hari amamodoka akavuga ati amamodoka muyafate 2023 mugende muhereze abantu bashaka gukora bafite imbaraga zo gukora ducapa akazi. Uko ni ko umuhungu akora. Ariko abandi bantu bari aho ngaho Jimmy ay ararobanura agira gutye ibyo birakureba uramuvuga ariko aracyari making amafaranga arimo akomeza kugenda azamuka
mu mafaranga ntekereza ko abantu biriga bavuga Jimmy nabi muri bo ari nabo bagenda mu gitondo bakongera bakabyuka ngo twaradukeneye appointment ndimo ndabwira bamwe muri aba ngamba arimo barande bino video shayiraza kuza kubarya ino video iraza kuza kubarya ndabizi iraza kuza kubarya kandi none ikibabaje cyane nuko ndangiza gukora nka video nk'iyi umusaza muyombo ntare Jimmy agatavuga ati Jesus kwiza mipango yanavuze ibintu by'ibigambo byinshi cyane arimo arakatira ibyo bisenzi n'ibigegera byirirwa bimvuga nabi ntanahari ntanabizi agatavuga ati Musa gira umwakana agatavuga ati Musa gira umwakana ako murabibona ubundi rekanze mbabwira ibanga abakire iyo uhari kugabo ubugomba kubaho neza ufite itoto yewe ntarabona umugabo biza ntare mu yumbu Jimmy nari ntaragira itoto rya nyaje ariki itoto mfite kuri aka kanya mwoka byara uyu musore ndari mukesha ariko none nongera kwiyama abasenzi bimbwa baba baraho ngaho basige bambona Jesus kwizo mpango narazanye itoto meze neza abana banshagaye bagatangira kujya bavuga ngo ngo ntusige gukorera leta se ntusige gukorera leta si nkotanye sige zigwa amafaranga nabona bazi bajya bavuga mwene ubwo bugambo ngewe rero ibyo mwavugaho byose mwavuga ngo ndigura mwavuga ngo ngire gute I don't care gusa ikintu kimwe yewe nababwiye sinzabona umuntu uvuga undi muntu nabi amupfobya kandi uwo muntu mbizi neza kafasha abantu amaze guteza imbere abantu ngo nanjye nze nicura ho gaho ngo ndebe nimushaka muzavuge ngo namaze kuba imandwa ngo namaze kuba ngiki niki I don't care hey. So abadukurikira kuri Kasuku Media TV cyo nababwira cyo umusore bita Ntare Muyumbu Jimmy afite ikintu bita ifaranga afite umutima mwiza ameze neza umusore noneho ikindi yabonye imana numwe mu bantu basengera muri hajya basengera mu badivantiste mu munsi wa karindwi akaba n'umuhanzi naza kuza gusiga link ya hano muri bio wallahi murasura uyu musore ni byose so nongera nibutse abantu bakora sober living home mwoka byaramwe mugerageze mukore ibintu byanyu neza mubikore ku murongo hatazagira umuntu uzahura n'ibibazo umusore yeka Jimmy yarabitangiye mu bishoboka byose mugerageze namwe mukorera amafaranga ku mutuzo ariko mukore ibintu byanyu neza iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus kuzo mpango icyongere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mu rurimi.